nyemerera nk'umwanya mutoya nibura nk'amasegonda 30, ubanze urebe iyi video, banza urebe iyi video neza witonze, uyihe umwanya wawe wumva amagambo ayirimo, ndahita ngaruka mu kanya. nk'ubu bavuga ngo witwa Shadibu. Shadibu ngewe niwe muntu ufite abantu benshi, sibyo? Ni ukuri ubu nanjye mbigiyemo ntazagire feedback nshyiraho simuzi, ariko ni icyerekana society yacu ubwenge ni igisupusupu ni Shadibu. Twakagize views nyinshi, umuhinzi wa mbere wa kijyambere ko u Rwanda rushingiye ku buhinzi n'ubworozi n'imyuga na tourism, ariko views zose ziri kuri Shadibu, ntabwo ziri ku muhinzi mworozi w'intangarugero ngo turwanye inzara turwanye imirire mibi. Kandi imagine ubwo urumva Imana niba ihari itegereje iki? Abantu generation ziraducitse nidakora Sodoma na Gomora, mana ibintu wabiraje udeje cyangwa umuriro turi kujyamo tutabizi, umuriro warangiye. Numva amaradiyo namwe muri tangazamakuru, radiyo zose kugira ngo uzuve ikiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi, ikiganiro cy'uburezi, swana hose imipira none u Rwanda nta nirwo rutasohotse rwonyine no muri kare. Uyu Karasira Aimable aruhukira mu mahoro. Uyu Karasira Aimable ni umugabo umwe mu banyabwenge igihugu cyacu kigeze gutunga. Ibyo ndabivuga nshize amanga kubera ko nujya kubihakanya ubanze ujye kuburanya uwamuhaye akazi ko kwigisha muri kaminuza y'u Rwanda. Ikindi nujya kubihakana ubanze nanone ujye kuburana n'uwamuhaye impamyabumenyi yari afite cyangwa se afite mu bijyanye na software engineering. Uyu mugabo rero mbere yaho atangira kwinjira mu bintu bya politike cyane, aganira n'abantu, ngira ngo hari ibiganiro byinshi agiye akora kwa Sabe, ubwo ndavuga ku Isimbi, ndetse hari namwe mu magambo ye y'ubwenge cyangwa se navuga ko ari amagambo yuje impanuro nyinshi yagiye atanga, cyangwa se hari nayo dashima ubwe yagiye akoresha muri cya kiganiro cye cy'amagambo yahindura ubuzima. Uyu mugabo rero njyewe ndavuga ko ari umugabo w'umunyabwenge igihugu cyacu kigeze gutunga, kubera ko n'umwe mu bagabo wagiye ugaragaza n'ubundi ibitekerezo, ariko akagaragaza n'ubundi uburyo abantu bashobora gukora bakava mu bitekerezo bimwe bakinjira mu yindi si. Urugero ndavugaho we yagiye avuga ko nta mpamvu abona zo gushaka cyangwa se zo kubyara. Ibyo bintu akabidefanda, kandi ku muntu wamuhaye umwanya ibyo bintu koko akumva ni ibintu bifite filozofi iri ku rwego rwo hejuru. Ikindi ni ahantu yagendaga kritika ku bijyanye n'amadini. Ngira ngo icyo kiganiro nacyo mwagiye mukireba, ngiye ibiganiro byose nagiye nkubitana nabyo nabirebye, nsanga ni ibiganiro byuje ubwenge biri hejuru cyane. Uyu mugabo rero byatangiye guhinduka ubwo yatangiye kwijandika mu bintu bya politike, aho yinjiye asa n'urwana na leta cyangwa se asa n'uvuga amagambo ari kurwanya ubutegetsi bw'igihugu cyangwa se u Rwanda. Ibi bintu nibyo bitamuhiriye kubera ko yagaragaje muvumo itari nziza, ndetse biza gukubitanira n'uburwayi bwe bwo mu mutwe yari afite, nk'uko byagiye bigaragazwa na raporo za muganga, cyane ko no mu byatumye yitaba Imana ari kimwe ari imiti yafashe irenze bituma aza kuhasiga ubuzima. Uyu mugabo rero nk'uko nari maze kubivuga ni n'umuhanzi, hari indirimbo nyinshi yagiye akora ndetse zirimo ubutumwa bwiza cyane. Aha navuga nka Karite Rouge. Iyi Karite Rouge uramutse uyumvise ni indirimbo irimo amagambo aho akora ku mpande zose, haba ku bayobozi, ku bayoborwa, donc inguni zose z'igihugu, abo bantu bose yagiye abakoramo kugira ngo ibintu bihabwe umurongo wa nyawo. Ni umuntu rero wifuzaga muvoma, ni umuntu wifuzaga impinduka, haba ku buryo abantu batekereza ibintu mu buryo buri filozofi, ndetse n'uburyo abantu bafata ibintu mu buryo buri societe, buri sociable hano mu gihugu. Atari yahinduka rero, ni umugabo tutabura kuvuga ko nubwo yagiye akagenda muri buriya buryo, urumva yararangije igifungo cye, ariko mu by'ukuri ni umugabo amagambo ye azahora yibukwa mu gihe cyose. Ndahamya ko iyo umuntu iyo umuntu yafunzwe, iyo umuntu yagorowe, igihano yahawe kikarangira, haba hasigaye kurebwa niba koko ese uyu muntu yaragororotse cyangwa ntiyagororotse. Ntabwo rero twahita tumushyira mu gatebo kamwe kabi
birashoboka ko yari kuba muri kiriya gihe yari amaze muri gereza, yari kuba yaragorotse koko akagaruka muri sosiyete yongera kuduha ya magambo ye y'ubwenge. Ntabwo rero twavuga ngo kubera ko yari yarafunzwe byagenze gutya byagenze gutya. Umuntu aragorama akanagororwa, niko sisiteme z'igihugu zacu zimeze. Iyo umuntu rero byagenze kuriya, ntabwo twavuga ngo nta bindi biganiro bibi yakoze, nta bindi biganiro byo kurwana yongeye gukora, aho yararangirije ikiganiro. Ni ukuvuga ngo nyine yafatiwe aho ngaho kubera bya kibazo kiwe cyo mu mutwe, bituma aza gufata imiti yatumye yitaba Imana. Reka nongere mvuge ngo Imana imuhe iruhuko ridashira. Ikindi rero, uyu mugabo ni umugabo upfuye, cyangwa se wapfuye ari ingaragu. Yapfuye ari ingaragu kubera imyemerere ye, we ivuga ko ubundi nta mpamvu zo gushaka. Ikindi, nta mwana yigeze asiga, nta mwana yasize kubera nanone ya myemerere ye. Niba utarareba ibiganiro bye rero nawe, ariko mu buryo bwiza butari ubwo kurwana, butari ubwo no kugira gute, nawe hari amagambo y'ubwenge, hari ari kwa Dashimu, hari kwa Isimbi, hari ibiganiro agiye akora kwa Isimbi, nabyo ni ibiganiro byiza ushobora kujya kureba nawe, bikagira icyo bishobora kuba byahindura ku bijyanye n'imitekerereze yawe. Ariko ibirwana ibyo ntubirebe kubera ko ntacyo bishobora kukumarira. Umuhanzi wacu niwe wavuze ngo inkuru itanyinjiriza ntabwo intinza mu nzira. Nawe izo nkuru zitakwinjiriza ntizigutinze mu nzira, ahubwo ujye gushaka bya bindi birimo ubwenge, kugira ngo nawe ubashe kumera nk'abanyabwenge n'abandi nabo dufite hano. Reka nkwifuriza amahoro ya Nyagasani rero. Sawa.